twongeye kubasuhuza nshuti bene data, Imana amahoro ibahe umugisha. Uyu ni wa mwanya wa mbere yuko inkoko ibika. Tubahaye ikaze muri uyu mwanya w'iki kiganiro, muri uyu mwanya wo gusenga, kandi uyu mwanya tubonye benshi baboneramo imbaraga, tuboneyemo benshi bakira imbaraga zidasanzwe zivuye ku Uwiteka Imana. Niba utarakora subscribe, ni umwanya wo kubikora kugira ngo ibiganiro byose tugenda tukora bijye bikugereraho igihe. Imana y'amahoro ikomeze ishimwe kandi Imana ikomeze kukugirira neza mu izina rya Yesu. Murabizi rero, mbere yuko twinjira mu mwanya wo gusenga, turabanza tukagira ijambo tuganiraho, rya jambo tukaryinjiramo dusenga, akaba ryo dusengeramo. Uyu mwanya rero Imana yo mu ijuru yambwiye ngo hari ibyari byaratandukanye nawe, hari ibintu byari byaramaze kukuvaho, hari ibintu byari byaramaze kugenda, hari ibyo wari warabuze, hari ibyo wari ukibona yuko bitakikuzaho, ariko Imana yambwiye ngo iki nicyo gihe Imana igiye kongera kubigarura, kandi bikongera bikaba ibintu bifatika ku buzima bwawe. Izina ry'Imana rishimwe kandi Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, turi busange mu gitabo cya Ezekiyeli, ibice byaho 37, turasoma umurongo waho wa 6. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho 37, turasoma umurongo waho wa 6. Umurongo wa 6 waravuze ngo ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashiremo umwuka, mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Amen. Iyo dusomye aya magambo, Bibiliya itangira iyi nkuru cyangwa se uyu mugabo Ezekiyeli atangira agaragaza uko Imana yamusuye. Bibiliya iravuga ngo Imana yasanze Ezekiyeli, ngo iramusanga aho yari ari, ngo iramusohora ari mu mwuka. Bibiliya iravuga ngo irangije Imana imumanura mu kibaya, ngo imujyana aho amagufa yari yarumye yari ari. Ariko ngo aya magufa aho yari ari, ntabwo igufa ryari rikiri kumwe n'iryaryo, yari amagufa menshi. Ariko muri aya magufa yari ari muri kino kibaya, yari aryamyemo ariko mu buryo bw'akavuyo. Yari aryamyemo mu buryo igufa utamenya ngo ryavuye kuri iri, irindi riva kuri iri, irindi riva kuri iri, byari biri mu buryo bw'akavuyo. Muri uyu mwanya wa mbere yuko inkoko ibika, ndagira ngo sanishe ibyanditswe n'ubuzima bwawe. Umaze igihe uri mu buzima bw'akavuyo, ntabwo ushobora kumenya ngo ibyawe ni ibi, ntabwo ushobora kumenya ngo umuhamagaro wawe ni uyu, ntabwo ushobora kumenya ngo inshuti yawe ni iyi, nubwo ushobora kumenya ngo umugisha wawe uri hano. Uryamye muri icyo kibaya cy'agahinda, uryamye muri icyo kibaya cy'urimo, ntabwo nyizi, ariko nubwo ukiryamyemo mu buzima bw'akavuyo, ntabwo uzi ibintu bisobanutse kuri wowe ngo ni ibihe, nta bisobanutse uhura nabyo, uri mu buzima bw'akavuyo gusa. Ezekiyeli ngo arasohorwa mu mwuka, ngo amanurwa mu kibaya. Nta kindi Imana yari imujyaniye muri iki kibaya, kwari ukugira ngo imwigishe, anakure mu mutwe, asobanukirwe n'icyo Imana yari ishaka kumukoresha, n'icyo yari ishaka gukora ku buzima bwe ndetse n'ubw'abantu benshi. Ndagira ngo nkubwire wowe unkurikiranye, ibintu byose wari uri kubona byari byarivangavanze, nicyo gihe Imana igiye kuza kubivangura. Reka nkubwire, wari umaze igihe uri mu buzima bw'ibyaha, ubona agakiza karivanze n'ibyaha, nta muhamagaro, nta musimamo, nta cyerekezo. Ariko muri uyu mwanya, Imana yo mu ijuru ya Isirayeli, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, igiye gukura ubuzima bw'akavuyo ku buzima bwawe, igiye kukwereka ibikwiriye, igiye kukwereka aho ibyo wari uzi ko bidashoboka, ugiye kubibona kuko ari Imana ibivuze. Ni Imana yihesheje icyubahiro. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo Uwiteka agendana na Ezekiyeli, ngo amumanura mu kibaya, aramubwira ngo yewe Ezekiyeli we, nta kindi kintu gitumye nkumanura muri iki kibaya, nuko ndashaka kugira ngo umenye neza ibyo nshaka kuvugana nawe, no kugira ngo tuganire. Imana ibwira Ezekiyeli ngo fungura amaso urebe. Ezekiyeli ngo arebe mu kibaya, abona ni ikibaya cyuzuyemo amagufa.
ngo yongere kwitegereza abona amagufa yarumye, ntabwo agifite itoto, yarumye, yaradedeye, ubuhehere bwayavuyemo, yarakayutse, yarakamutse. Alasidobe, ibintu byagukamuye ni byinshi, nta nubwo ntanabimenya, kandi aho byagukamuriye ni muri icyo kibaya. Ntabwo mbizi, ariko warakamutse. Nawe ibuka mu myaka yatambutse uko wari uhagaze, ibyiringiro wagiraga, amagambo y'inkomezi wagiraga muri wowe, igikundiro n'igitinyiro by'Uwiteka Imana byari bikuriho. Ariko muri aka kanya warakamutse, ntabwo ukiri wa wundi wa kera nk'uko wahamagawe. Ibyagukamuye ni byinshi. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana, Imana irimo ivugana nanjye, igiye gukuraho ibyo byose wabonaga byari byarakamuye ubuzima bwawe, byari byaraje bikagukamuramo ubuzima, bikagukamuramo ibyiringiro, bikagukamuramo umuhamagaro, bikagukamuramo rwa rukundo rw'Imana. Imana igiye kuza kubigarura ku buzima bwawe. Ngo Imana ibwira Ezekiyeli, iramubwira ngo yewe Ezekiyeli muhanuzi, witegereje kandi wabonye. Ezekiyeli ati narebye. Imana iramubaza ngo none se nkubaze ikibazo? Ezekiyeli aravuga ngo nditeguye mwami mbaza. Uwiteka Imana abaza Ezekiyeli, aramubwira ngo yewe Ezekiyeli we, ahari uri kubona ahangaha muri aya magufa ubonye yamaze kuma gutya, yakayutse, yakamutse, atagifite ubuzima, atagifite ibyiringiro, atagifite ibyiringiro byo kubaho, ahangaha urizera yuko yakongera guhura igufa rigahura n'iryaryo, bikongera bigaterana, bikongera igufa rigasanga iryaryo? Ezekiyeli ngo abibonye abona biramuyobeye, ariko abona nta nubwo yahakana, kuko yari yizeye imbaraga z'iyo bari kumwe. Ezekiyeli atanga igisubizo gifite ubwenge, aravuga ngo mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Imana yonyine niyo ibizi ubwo buzima urimo. Abo bantu bari kukwibeshaho, nta muntu n'umwe uzi ibyawe, nta muntu n'umwe uzi uko bimeze, nta muntu n'umwe uzi uko bigenda, uko bizagenda, ariko Imana yo mu ijuru yonyine niyo ibizi. Ndagira ngo wihanurire, ubwire Imana ngo ubuzima ndimo ni wowe ubuzi, kandi ni wowe uzi icyo gukora. Reka nkubwire, Imana nizi icyo gukora muri icyo kibazo uhagazemo. Imana nizi icyo gukora muri izo ntambara uri kurwana. Imana nizi icyo gukora muri ubwo butayu urimo. Imana nizi icyo gukora muri buri kimwe cyose. Abwira Imana ngo Uwiteka Imana ni wowe ubizi, ni wowe uzi uko bimeze. Imana iramubwira ngo ngaho rero Yeremiya we, nubwo wowe bigaragara yuko wari wataye ibyiringiro, nubwo bigaragara ko ibyawe byari byanze, nubwo bigaragara yuko wowe nta byiringiro byo kugira icyo wakora, ariko ngewe nguhaye imbaraga. Ngaho noneho hanura, ntanze itegeko, hanurira buri kimwe cyose. Haleluya, haleluya. Ngo Ezekiyeli ngo ahanura nk'uko yari ategetswe. Ni ku murongo wa 7 havuga, ku murongo wa 7 haravuga ngo haleluya, ku murongo wa 7 haravuga ngo nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Haleluya. Ezekiyeli ngo akimara guhanura, ngo ahanura nk'uko yari ategetswe, akimara kuvuga mesaje y'Imana, ngo agiye kubona abona umuyaga urahuje, ngo isi iratigita. Haleluya. Hari imbaraga z'Imana zigiye gutigisa iyo si ibibazo wari urimo, ku buryo ibyo wabonaga nk'intambara bigiye guhinduka umugisha,
ibyo wabonaga nk'ibidashoboka bigiye guhinduka ibishoboka, ibyo wabonaga nk'ibitariho bigiye guhinduka ibiriho mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Ezekiyeli agihanura ijambo ry'Imana avuga ngo nuko isi iratigita, ngo ikimara gutigita ngo ako kanya ngo igufa ngo rigenda risanga iryaryo, ngo buri gufa rikagenda risanga iryaryo. Bibiliya iravuga ngo agiye kubona imitsi ngo nayo irahiteye, bivuze ngo n'iyi mitsi yari ihari ariko itegereje itegeko ry'Umwami, itegereje itegeko rivuye mu kanwa k'Uwiteka, ryanyurira mu muhanuzi, ryanyurira mu mubwirizabutumwa. Imitsi yawe irahari ariko itegereje itegeko rivuye ku Uwiteka. Ngo iyi mitsi nayo ihita yumva itegeko, ngo itangira kuva iyo yari yaraboreye, iyo yari yaragiye, iyo yari yarajugunye. Bibiliya iravuga ngo itangira kuza kuri ya magufa. Ngo Ezekiyeli agiye kubona ngo abona n'inyama nazo zitangiye kuza kuri ya mitsi. Bivuze ngo nazo inyama zari ziri ahantu ariko nazo zitegereje kumva itegeko ry'Umwami. Reka nkubwire, muri uyu mwanya wa mbere y'uko inkoko ibika, hari ibintu bigiye kumva itegeko ry'Umwami bikaza, bikava iyo byari byarihishe, bikava iyo byari byaribitse, bigatangira kuza. Ngo Ezekiyeli agiye kubona ngo abona n'uruhu ngo ruraje rworosa bya bindi byose, rworosa inyama, rworosa amagufa, rworosa n'imitsi. Ngo ariko abona ngo ya magufa nta mwuka uyarimo, ngo biryamye ngo ari imirambo. Bibiliya iravuga ngo Imana irongera avuga ngo ntabwo ari byo ko muhinduka nk'imirambo, ngo itanga itegeko n'umwuka ngo nuze. Bibiliya iravuga ngo n'umwuka urongera uraza, bya bindi byari imirambo bihinduka bizima. Ba bandi bari baryamye baba abantu bafatika, batangira kugenda. Bivuze iki? Hari ibyari byarabaye imirambo ku buzima bwawe, hari ibyari byarabuze umwuka, ariko Imana itanze itegeko ngo nibize mu mwuka mu izina rya Yesu. Tugiye gusenga Imana, bwira Imana ngo urakoze yuko hari ibyanjye uzanye mu mwuka, urakoze ko hari ibyanjye uhanuriye bikaba bizima. Nubwo nabonaga byaraboze, byarapfuye ari amagufa gusa, ariko kubw'itegeko ryawe birongeye byumvise ijwi ry'Imana, byakira umwuka, byakira inyama, byakira amagufa, byongera buri gufa riva iyo ryari riri, n'imitsi iraza, noneho bihuhwamo n'umwuka w'Uwiteka, bibaye bizima. Ugiye kubwira Imana ngo Mana, mbere y'uko imbaraga zawe zihindura byose, hari ibyo ubanje gutegura kuri ngewe. Ugiye kubwira Imana ngo urakoze yuko ibyanjye bibaye bizima, urakoze ko nakiri imbaraga, ko nakiri ibitangaza, ko nakiri ubwiza bw'Imana, ko nakiri ibisubizo bifatika kandi biri mu mwuka. Kadusenge. Data mu izina rya Yesu, turagushimye kubwira ijambo, turagushimiye ko hari ibyacu twakiriye bizima, turagushimiye ko hari ibyo ukoze kandi bidasanzwe, turagushimiye ko uduhinduriye amateka. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Komeza ugirire neza buri muntu wese, ibyo yari ari kubona byapfuye bikabihinduke bizima. Ubwiza bwawe bukomeze buganze, icyubahiro cyawe gikomeze kiganze, imirimo n'ibitangaza byawe bikomeze gukoreka. Kandi urakoze ko turemeye amashimwe yuko ibyari imirambo byakiriye umwuka bikabaho, n'abari bazi yuko bitagikunze bakabona byarakunze, noneho turi kubigenderamo bifatika. Ngakomeza ukore kandi ukomeze gukora ibidasanzwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze, urakoze. Amen. Imana iguha umugisha warunkurikiye, ubwiza bw'Imana bukomeze buganze. Akira kubaho kw'Imana mu buzima bwawe, akira icyubahiro cy'Uwiteka, akira ibisubizo byawe wari warategereje warabibuze, ubyakiriye ari bizima muri uyu mwanya mbere y'uko inkoko ibika. Imana iguha umugisha kubwo kubana natwe. Shalom, shalom.